Nuko bisanzwe kanongere mbasuhuze mwireho neza. Turi kumwe na Chef Manera. Ubu ngubu ndagira ngo mbinginge noneho mana yanjye abantu mutari mwakora subscribe na share ku bashuti banyu mwihangane uyu munsi muze kubikora. Murebe video zanjye zose zizajya zicaho kandi noneho murebe iyi specialized tugiye gukora kuri uyu munsi. Reka dutangire mbereka ibirungo turi bwifashishe mu gutegura imiceri yacu ibiri itandukanye. Turaza gukora uw'umweru w'imboga, dukore n'uwa brown w'imboga. Turaza kubibona twifashishije ibi birungo tugiye kubonera hamwe twese. Ya miceri yacu rero tugiye kuyibona twifashishije uyu muceri w'umweru. Uyu muceri w'umweru ni umuceri natogosheje nta kirungo na kimwe kirimo, n'amazi yonyine arimo akunyu gakeye. Niho turi buze gukuramo ya miceri yacu y'imboga yose. Aha rero kuri iyi plato yanjye nk'uko mubibona mfiteho karoti nziza zakorewe isuku, zirahase zirateguye neza. Ndeho n'imiteja nayo yakorewe isuku. Ibi byose biri hano byakorewe isuku. Tukagira ibitunguru by'imituku, tukagira na poivro na seleri na tungurusumu zihishe hano mu nguni y'ibi bitunguru n'imiteja. Tukagira na kano gakibumagi. Noneho muri seasoning tujyaza kwifashishamo uyu munyu, twifashishemo iyi soy sauce kuri brown rice, noneho n'amavuta turi buze gukoresha. Ni imiceri ibiri yonyine itandukanye ariko yose y'imboga. Murakoze, reka dukurikirane mu gikoni noneho uko biri bube bimeze. Twageze mu gikoni rero nk'uko mubimenyereye muri kumwe na Chef Manuela. Ariko abantu batari bakora subscribe, mukore subscribe kuko mbabikiye byinshi, mbafitiye byinshi kandi ndahari ku bwanyu. Rero za mboga zacu twamaze kuzikata, ariko ndashaka kubereka kuko abatamenyereye gukata imboga cyane vuba vuba bazajya babigenza. Ariko na comment zari zirakenewe, abantu bafite icyo bifuza ko nazabigisha ubutaha mwagishyira muri comment, icyo munenga, icyo mwishimiye, byose mukabishyira muri comment kuko biba bikenewe kugira ngo ngire ibyo mpindura byiza mbakorere ibibashimisha kurushaho. Ibi ni byiza, ariko comment iyo zibonetse iba ari byiza kurushaho. Subscribe, muri kumwe na Chef Manuela kandi ndahari ku bwanyu. Ndahari ku bwanyu. Izi ni karoti rero, murebe ukuntu bazikata vuba vuba. Ntuzatinye kwikata, ntabwo icyuma cyagukata, ugenda wimura intoki gahoro gahoro, ukata vuba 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 kandi utuntu dutoya twiza wifashisha mu gukora ibintu byinshi bitandukanye. Abarebye akavideo k'ubushize mwabonye ukuntu twakoze za mboga twashyize muri wa mureti. Izi ni karoti ndangije, murebe noneho uko n'imiteja bigenda. Ni imiteja ngiye gukata. Urabanza ukayipanga neza ku buryo utaza kuza kugucika. Ubonye ko biba byihuta, ntuzatinye icyuma, icyuma ntacyo cyagutwara. Ugenda wimura intoki gahoro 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 gahoro. Kuzimura ariko uzikata, ukata aho uvuye. Ubundi ibintu bikagenda neza, ugateka bikaryoha, ukampamagara nkaza ukampa ukajya umbwira ati Chef Manuela wakoze neza rwose kunyigisha, nsigaye nkora ibintu abantu bose bagatanga. Hola, subscribe kuri channel ya Chef Manuela. Iyi ni poivro, nari nabirangije ariko ndikukwereka uko wabigenza ukabikora vuba vuba. Ni igitunguru ngezeho, byose biba bigomba kugira size zingana, tugomba kuba dutoya.
nizere ko utaha niba utarebye uko muri ya video ushize na kase za mboga nizere ko uyu munsi wabibonye kandi wabyishimiye nawe biteguye mu rugo undi uryohereze uriye umuryango wawe wishimye Izi ni za tungurusumu zo ni ibisanzwe nta muntu utazi gukata tungurusumu ariko ugomba kudukata tukaba duto cyane ku buryo mu biryo zihumura ariko zitagaragara nibwo biba biryoshye cyane zihumure ariko zitagaragara ndazicopinga ku buryo tuvamo utuntu duto cyane wabibonye uko ni kubigenza ufata icyuma hepfo na ruguru warangiza ugakoresha ahagana ku mutwe w'icyuma ku buryo tuba duto cyane waturebye ukuntu twabaye utu ngutu ni two ngiye kwifashisha mu gukora ya miceri yacu kubera ko zihumura cyane nkoresha dukeya nitwo tuba ari dukeya mu zindi mboga zose imboga zanjye nazirangije kugira ngo twirinde umwanda mu gikoni cyacu umwanda buriya ni mu gutera indwara tubishyira ku dusahane dutandukanye iki twakatiyeho tukagikura mu nzira kugira ngo tudakomeza gutera umwanda aho tuzaho dukorera iyo bikomeje bijagaraye igikoni gisa nabi wareba mu gikoni rwose ukabatangira ibiryo byadutekeyeho ubikura mu nzira cyangwa se cutting board ngiye kugikura mu nzira kugira ngo gikomeza kumbangamira giteza n'umwanda muri iki gikoni cyane iyo turangije gukata imboga zacu tuba dufite ipano yacu nziza yogeje nayo kugira ngo twirinde umwanda mbantu banjye umwanda mu gikoni ni mubi utera inzoka utera infection utera ibintu byinshi cyane twirinde umwanda mu gikoni cyacu tugomba kuba dufite ibintu byose bisukuye ubu ngubu tugiye guteka wa muceri wacu tugiye guhera ku muceri w'umweru urimo imboga nk'uko nabibabwiye iyi ni ipanu nicyo gikoresho njye ngiye gukoresha ariko udafite n'ipanu isafuriya yawe ikora nayo reka tugere aho dushyira ku mashyiga yacu dutangire duteke se neza nshyizemo amavuta urabona ko ari makeya yashyizemo ashye neza namara gushya neza ndahita nshyiramo imiteja imiteja kuko ari ikomera itinda gushya niyo mbanzamo kanyishyiremo wabyumvishije uko ukaranga imiteja yawe ariko ntihindura ibara ku buryo yaza kuba isa nabi mu muceri imiteja ngitetse imiteja urayireka ku buryo isa nk'ishyamo gake ariko nishe neza ku buryo wumva ko wabaye imboga zigomba kuribwa ari mbisi ubundi nibwo ziba zigifite intungamubiri zose iyo imiteja igeze aho ngaho wabibonye ko idahiye neza mpita nshyiramo karoti zanjye ngizi nazo nzishyizemo uyu ni umuceri w'imboga ngiye guteka shefu Emanuela rwose ngo ufite ibintu byinshi cyane wowe kora subscribe usheyaringe utange comment icyo wifuza ko mutekera icyo wifuza ko nkwigisha uzakibona nibibona muri comment zawe izi mboga wirinda ko zishya cyane ubu ngubu ngiye guhita nkurikizaho puwavuro
Pavuro zanjye nazo ngizi zihumuza umuceri neza cyane ariko birasanzwe ko ari ibirungo bihumuza ibiryo kumva rwose birahumura biraryoshye wabirya rwose kumva ntiwabivaho aha ngeze ngiye gushyiramo ibitunguru wabibonye ibitunguru uko biri kumwe na tungurusumu ariko mbanjemo ibitunguru amabara ari kugenda agaragara noneho ya za mboga uku nguku uri kuyabona niko ari buba ari mu muceri ku buryo ubona rwose bisa neza binaryoshye tagiremo noneho na tungurusumu ubigerageze kurikirana videwo zanjye zose ukora subscribe ubundi uryoherwe n'isomo ryawe ry'icyumweru sereri nazo ngizi izi ni imboga zose zigomba kuba ziri muri wa muceri wacu w'imboga yahumuye wakugeza hano nawe ukiyumvira umuhumuro uhari ngiye kuminjiramo akunyu gake kugira ngo umuceri uze kuza kuba uryoshye iyo nshyizemo akunyu gakeya biba ari byiza cyane kugira ngo n'abatarya umunyu bahisange aho kugira ngo uteke umunyu mwinshi wateka mukeya umunyu ntabwo ari mwinshi iyo ubaye mwinshi biba bike umuceri wacu nshyizemo urabona ko ugisa umweru wose nawushyiriyemo rimwe nk'uko nabibabwiye hano muri uyu muceri w'umweru w'imboga uraza kuvamo uwa brown w'imboga ibyo bigeze hariya wirinda kongera gukozamo ikimamiro ushaka ifoke yawe uyu n'udafite igikoresho cyawe gura neza ngewe mfite akantu hano nkoresha kugira ngo umuceri wanjye udafata hasi urabona kameze nk'akamamiro nawe ugashaka wakagura kugira ngo umuceri udafata mu ipanu ariko utanagafite ukoresha ifoke uyu nguyu ni uw'umweru w'imboga ubu urarangiye uyu ni umuceri w'umweru w'imboga ubu warangiye urabona ko usa neza cyane nk'uko mubibona umuceri wanjye w'umweru w'imboga wamaze gushya ubu ngiye kuwarurira ku isahani noneho mpite mbere kuko bakora wa wundi nababwiye wa brown ndimo ndawarurira ku isahani warure ku buryo ujya hejuru ujye wirinda kuryamisha ibiryo ku isahani iyo biryamye ku isahani ntabwo bigaragara neza wabibonye ubu ngubu kandi wirinda gufata ibiryo ngo ubitwize ku isahani ahantu hose ubishyira hagati aho nakwita mu ndiba y'isahani hagati na hagati nawe urangije uwa mbere nkwereke uko umeze uyu nguyu ni umuceri wanjye wa mbere w'umweru w'imboga irebera ukuntu se wavinze ku isahani neza ntabwo ujagaraye hano ku mpande urimo imbere kandi ni umusozi mbese wahurira umuceri wacu rero tuzemo soy sauce iyi ni dark iyi ni dark niyo iwuhindura neza urabona ko uri kugenda uhindura ibara nta n'iyindi nakongeramo iriya irahagije ku buryo za mboga zigomba kuba ziri kugaragaramo wabonye ukuntu wahindutse uyu muceri uraryoha urimo agasenda gake cyane katumvikana ufite uburyohe burenze ubu ngubu ngiye kuyishyiramo ya cube magi
nagushiramo nyinshi kuko abarimo nakunye gake. Ngiyi kibu magi ngiye kuyishyiramo. Narangije. Ukawuvanga neza ku buryo wose uhinduka ukaba brown. Ubu ngubu wahiye. Ntabwo biba bifata umwanya munini kandi ukarya neza cyane. Ibiryo biryoshye. Ubu nawe tugiye kuwarurira ku isahani kuko warangiye. Ubu ngubu nawe ngiye kuwarurira ku isahani yanjye. Imeze kimwe na ya yindi nakoresheje mbere. Nk'uko nabikubwiye, nakubwiye ko bakora umusozi. Kandi ukarurira ibiryo hagati mu isahani. Wabibonye uko ndi kubigenza. Ntuzavuge ngo Chef Emmanuel ntabwo yakwigishije gutegura amafunguro neza. Kora subscribe ukomeze ubone isomo ryanjye buri cyumweru uko ritambutse rikugereho. Ukore share kugira ngo na bagenzi bawe ubereke ku byiza bya Chef Emmanuel. Gerageza. Gerageza ukore subscribe. Naho ubu ngubu warangiye. Urabona waba ukora muri hoteli, waba ushaka gushinga restaurant. Urabona ko waba ufite amasomo meza n'ibintu byiza ugomba gukorera abakiriya bawe. Nzakwigisha ibintu byinshi, kora subscribe ni Chef Emmanuela. Iyi ni ya miciri yanjye yose rero twaboneye hamwe guheraho na vere mbereka imboga twakoresheje kugeza aho dusoreje bisavinze ku masahani. Ngiye uko bimeze.